Umukobwa waciye imyeyo araryoha. Ni uko nguko umuntu umwe yavuze ati araryoha, ati kubera ko hari uburyo iriya myeyo igufata ikagukurura muri mu gikorwa, ukajya wumva imeze nk'iyakwiziritseho. Ati rero biryoshya imibonano mpuzabitsina. Uwo ni umugabo. Tugiye ku ruhande rw'umukobwa, yavuze ngo ati iyo waciye imyeyo, Ati uraryoherwa, ati kumwe uba unicaye bisanzwe hazamo akantu kagukirigita, ukajya wumva wifuje umugabo. Ati rero ntekereza ko niyo uri mu gikorwa, ati biba bimeze neza cyane. So hari undi mudamu nawe aravuga ngo numva guca imyeyo bifite akamaro kanini cyane iyo bigeze ku mibonano mpuzabitsina. Ati biba bimeze neza nko kuba nyine ufite igikuta gikingiye igitsina cyawe, ariko nanone kikorohera, kikanorohereza uwo mwashakanye cyangwa se uwo muri gukorana imibonano mpuzabitsina mu kugera ku byo ashaka cyangwa se mu kugera kuri ya ndunduro. Ati rero ntekereza ko biryohereza umukobwa ndetse n'umugabo, ariko abenshi mu babikunda cyangwa se mu butumwa nakiriye ni abagabo bavuga ko hari itandukaniro hagati y'uwaciye imyeyo n'utarayiciye. Lebete. Lebete.